ikaze. Ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Bamwe barapfuye, abandi barahumye. Yewe bamwe byabasigiye ubumuga bw'igihe kirekire mu gihe hatagize igikorwa. Abandi nta byiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza bitewe n'ibyo bakonsiyuminze cyangwa se binjije mu mibiri yabo. Ni mu gihe kandi leta y'u Rwanda nayo imaze iminsi itahuye inganda zatunganyaga ibyo kunywa bitujuje ubuziranenge. Nyamara izi nganda mu byo zatunganyije zimaze imyaka nyagatekeri zibigaburira abaturarwanda. Bamwe bagataka bati zansigiye ubumuga. Ba nyiri kubikora bati twasigaranye igihombo. Guverinoma y'u Rwanda nayo ati dusigaranye umukoro ukomeye wo gukura uburozi mu mibiri y'abaturarwanda banyweye. Ikaze muri iki kiganiro, byose uraza kubisobanukirwa. Ese mu by'ukuri ninde uzabazwa ingaruka z'inzoga zitujuje ubuziranenge? Iyi nkuru irimo ibitekerezo bya Rukiramacumu Nelson ku kibazo cyo gufunga inganda zikora ibisindisha inzoga zitujuje ubuziranenge n'ibibazo bikomeye icyo cyemezo gisiga inyuma. Gufunga uruganda rukora inzoga zitujuje ubuziranenge ni icyemezo cyo kurengera ubuzima bw'abaturage, ariko iyo inganda zirenga 100 zifungwa mu minsi mike, ikibazo ntikiba kikiri cy'Abanyarwanda gusa. Abari bafite izo nshingano zo kugenzura izo nganda mbere y'uko ibicuruzwa byazo bigera ku baturage babinywa igihe runaka, nabo bagomba gusobanura aho bari bari. Gufunga ni kimwe, kubazwa inshingano ni ikindi. Twibukiranye neza, impera za Nyakanga n'intangiriro za Kanama 2026 Abanyarwanda barimo kwakira umunsi ku wundi amatangazo y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'ibiribwa n'imiti, Rwanda Food and Drugs Authority, Rwanda FDA, n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB cyangwa Rwanda Standards Board, ahagarika inganda zikora ibinyobwa bisindisha, akanambura impushya zo gukora kandi agategeka ko ibicuruzwa byazo bikurwa ku isoko. Inganda zirenga 100 zamaze guhagarikwa. Amatangazo yakomeje gukurikirana kugeza ubwo umubare w'inganda zahagaritswe wageze ku 136 nk'uko byatangajwe kuri uyu wa 4 Kanama na kimwe mu binyamakuru bikorera kuri murandasi mu Rwanda. Buri rutonde ruza rufite amazina y'inganda n'ibinyobwa zakoraga. Abacuruzi basabwe guhagarika kubigurisha, ababikwirakwiza basabwaga kubikusanya, naho inganda zisabwa kubisubiza aho byakorewe no kugeza kuri Rwanda FDA raporo y'uko icyo gikorwa cyagenze. Gusa hamwe na hamwe hagaragaye abaturage bapfundura amacupa y'izo nzoga bazimena. Nabyo bitera kwibaza, ese kuzimena byujuje ubuziranenge byo bikorwa bite ko nta mabwiriza ahari abigena? Iki cyemezo kirakomeye kandi cyatabara ubuzima bwa benshi, ariko kuko urutonde rw'inganda zahagaritswe rwiyongera, ni nako hari ikibazo gikomeye gikomeje kwibazwa. Ni gute inganda zingana zityo zamaze igihe zikora ibinyobwa byazo bikagera ku maduka, mu tubari no mu ngo, kandi hari inzego za leta zashyiriweho kugenzura ubuziranenge no kurengera ubuzima bw'abaguzi? Iki kibazo kirushaho kuremera iyo gishyizwe iruhande rw'imibare
yatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima. Minisitiri w'Ubuzima Dr Sabin Nsanzimana yavuze ko mu mezi 7 ya mbere ya 2026 abantu barenga 500 bari bamaze kuvurwa ibibazo bifitanye isano n'inzoga zitemewe cyangwa zitujuje ubuziranenge. Amakuru yatangajwe n'ibitangazamakuru bitandukanye avuga ko abagera kuri 50 bapfuye naho abarenga 100 bakagira ibibazo bikomeye birimo no kutabona. Dr Sabin Nsanzimana mu kiganiro kuri RBA yavuze ko inganda zigera kuri 240 zikora bene izo nzoga mu Rwanda hose mu gihugu, nk'uko gifite ubuso bwa kilometero kare 26,338. Ibi byagombye kwibazwaho n'ubundi, ni gute izo nganda 240 zageze aho zikora, zimwe zikamara igihe ku isoko zikoresha abakozi, zigakwirakwiza ibicuruzwa hirya no hino mu gihugu, kandi ubucuruzi bwazo bugenzurwa n'inzego za leta. Umunyenganda afite inshingano ya mbere, ariko si we wenyine. Nta mpaka zikwiye kuba ku nshingano z'umunyarwanda. Uwashoye amafaranga mu gukora ibinyobwa bisindisha afite inshingano ya mbere yo kwemeza ko ibyo ashyira ku isoko bidashyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Amabwiriza ya Rwanda FDA yerekeye iyandikwa ry'ibiribwa n'ibinyobwa bitunganyijwe avuga ko uwakoze biriya byose ariwe ufite inshingano y'ibanze yo kwemeza ko bifite umutekano kandi bigatangwaho amakuru atayobya umuguzi. Umunyenganda wakoze ibinyobwa birimo ibinyabutabire byangiza ubuzima, wahinduye ibipimo byari byemejwe, wakoreye ahantu hadakwiriye cyangwa wacuruje ibicuruzwa atabifitiye uburenganzira agomba kubiryozwa. Ariko kugira ngo ikinyobwa kigere ku isoko hari inzira kinyuramo, hari ibipimo kigomba kubahiriza, hari ibizamini bigomba gukorwa, hari impushya zitangwa, kandi hari n'igenzura rigomba gukomeza nyuma y'uko ibicuruzwa bitangiye kugurishwa. Ni muri urwo rwego ikibazo kitagomba kurangirira ku gufunga inganda. Hagomba no kubazwa uko ibicuruzwa byazo byageze ku isoko n'igihe byahamaze. Rwanda FDA yari he mbere y'uko urutonde ruba rurerure gutya? Rwanda FDA yashyizweho n'itegeko nomero 03/2018 ryo kuwa 9 Gashyantare 2018. Inshingano yayo nyamukuru ni ukurengera ubuzima bw'abaturage binyuze mu kugenzura imiti, ibiribwa n'ibinyobwa bitunganyijwe n'ibindi bicuruzwa bishobora kugira ingaruka ku buzima. Iki kigo gifite ububasha bwo kugenzura inganda, gufata ibicuruzwa ngo bipimwe, gukurikirana ibiri ku isoko no kubikuraho igihe bigaragaye ko bishobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Kuba Rwanda FDA yarafashe icyemezo cyo guhagarika inganda no gukura ibicuruzwa byazo ku isoko no gukoresha ububasha ihabwa n'amategeko, ariko kuba inganda zirenga 100 zafatiwe icyemezo mu minsi mike bituma iki nacyo kigomba gusubiza ibibazo bikomeye. Izo nganda zari zimaze igihe kingana iki zikora? Ni ryari buri ruganda rwerutse kugenzurwa? Ni ibihe bibazo byari byarabonetse mbere, kandi ni izihe nama rwari rwarahawe? Ibinyobwa byahagaritswe byose byapimwe muri laboratoire. Ese hari amakosa mashya
yavumbuwe cyangwa n'ibibazo byari bisanzwe bizwi ariko bitarafatirwa ibyemezo. Umwe mu bahanga mu binyabutabire yasabye ko hagaragazwa ibimenyetso bya gihanga byashingiweho, agira ati niba buri cyemezo cyo gufunga gishingiye kuri certificate of analytics cyangwa analysis raporo y'igenzura cyangwa byombi, ibyo bikwiye gusobanurirwa abaturage kuko inkubiri inganda ziri gufungwamo mu minsi mike iragaragaza ko inganda zifungwa kuko zikora bene izo nzoga gusa, ariko nta rindi genzura rikoranywe ubuhanga ribwirwa abaturage. Ese bamwe mu banyenganda ntibaba bari bubigenderemo abazira akamama? Uyu muhanga akomeza yibaza niba buri dosiye harabanje kuboneka raporo y'igenzura cyangwa icyemezo cya laboratwari kigaragaza ikibazo cyabonetse mu kinyobwa, cyane ko urutonde rw'inganda zafatiwe ibyemezo rwagiye rusohoka mu gihe gito cyane. Ibi ntibivuze ko ibyemezo bya Rwanda FDA bidafite ishingiro, ahubwo no gusaba ko gitanga amakuru ahagije agaragaza icyo buri ruganda rwazize. Kuvuga gusa ko uruganda rutubahirije amabwiriza ntibihagije ku kibazo gifite ingaruka ku buzima bw'abantu. Abaturage bakeneye kumenya niba ikibazo cyari isuku nke, imikorere mibi, kubura uruhushya, guhindura ibipimo cyangwa gukoresha ikinyabutabire gishobora kwica. Ese igenzura rikorwa rite? Hari amakuru avugwa n'abantu bavuga ko bazi imikorere y'igenzura ariko igikeneye kwemezwa n'inzego zibishinzwe. Bavuga ko rimwe na rimwe uruganda rwamenyeshwaga mbere itariki ruzagenzurirwaho cyangwa rugasabwa kohereza sample impagarazi cyangwa se impagararizi ikinyobwa kigira ngo ipimwe niba koko uruganda rumenyeshwa igihe ruzagenzurirwa. Rushobora kugira igihe cyo gutegura aho rukorera no guhisha imikorere isanzwe. Niba ari rwo rwitoranyiriza sample yo kohereza muri laboratwari, nabwo ntihaba icyizere gihagije ko icyo cyitegererezo ari kimwe n'ibicuruzwa biri ku isoko. Aya makuru akomeza avuga ko hari n'ubwo ikigo gishinzwe kugenzura cyangwa cyavugaga ko kidafite amafaranga yo kugura sample mu maduka atandukanye ngo bapime ibicuruzwa nk'uko bigera ku muguzi. Ibi byaba biteye kwibaza niba ikigo cya leta cyabura ibihumbi 50, ibihumbi 100 cyangwa ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda yo kugura sample zifasha kumenya niba abaturarwanda bagerwaho n'ibinyobwa byujuje ubuziranenge. Ibi bigomba kubazwa Rwanda FDA na RSB mbere yo gufatwa nk'ukuri, ariko biramutse byemejwe byaba bigaragaza icyuho gikomeye mu buryo bwo kugenzura isoko. Igenzura rifite imbaraga rigomba gushobora kugura ibicuruzwa mu ibanga ahantu hatandukanye bikabipima nta ruganda rubanje kumenya ko rugenzurwa. RSB ifite ibyo igomba gusobanura. Rwanda Standards Board RSB ishinzwe gushyiraho ibipimo by'ubuziranenge, gupima ibicuruzwa no gutanga ibyemezo birimo
S-Mark, nubwo inshingano zo kugenzura no gufatira ibihano ibicuruzwa by'ibiribwa n'ibinyobwa ziri cyane muri Rwanda FDA na RSB, ntikwiye kubura mu bagomba gutanga ibisobanuro. Ni ibihe bicuruzwa byahagaritswe byari bifite S-Mark? Ibyemezo byabyo byatanzwe ryari? Ese hari ibinyobwa byari byarahawe icyemezo ariko nyuma bikaza guhindura ibibigize cyangwa uburyo bikorwamo? Iyo ikinyobwa cyahawe S-Mark gishyizwe ku rutonde rw'ibikurwa ku isoko, icyo cyemezo kiba cyahagaritswe, cyarangiye, cyangwa ikibazo kiba cyabonetse nyuma yo kugihabwa? Ese kwamburwa S-Mark warayihawe mbere ntibigaragaza uguhutiraho pressure n'ihuzagurika kubera intera ikibazo cyafashe zarenze urwego ubwarwo? Muri 2018 RSB yatangaje ko yari yarahuguye inganda zikora ibinyobwa bikomoka ku bitoki n'ibimera, ikazifasha gukurikiza uburyo bwiza bwo gukora no kubahiriza amabwiriza y'umutekano y'ibiribwa. Icyo gihe RSB yanagaragaje ko mbere hari inganda zahinduraga ibipimo bya etanolo, ikinyabutabire, mu buryo budahoraho, ku buryo ikinyobwa cyashoboraga gukorwa kirimo etanolo ingana na 3%, uyu munsi ejo kikagira 20%. Yanagaragaje ibibazo by'isuku, gupfunyika nabi no gukoresha ibikoresho bidakwiriye. Ibi bigaragaza ko ikibazo cy'ubuziranenge muri uru rwego kitavutse muri Kanama 2026. Inzego zari zisanzwe zikizi. Ikibazwa ni ingamba zafashwe mu myaka yabanje n'impamvu zitabashije gukumira ko ibinyobwa bishobora guteza akaga bigera ku baguzi. N'uruganda leta yashoyemo imari ntirwasigaye. Ku mwanya wa 31 w'urutonde rwashyizwe ahagaragara na Rwanda FDA yahagaritse Southern Province Investment Corporation, Spice Limited. Uru ruganda cyangwa se SPAC uruganda rwakoraga ituro, ikigage na rara ginger flavored alcoholic drink. Spice Limited n'ikigo cyashowemo imari n'intara y'Amajyepfo, uturere kuba nacyo cyafatiwe icyemezo bishobora kugaragaza ko igenzura ritagomba kurobanura, ariko binabyutsa ikibazo gikomeye kurushaho. Ni gute iki kigo leta yashoyemo imari kigeraho gifunga n'urundi rwego rwa leta kubera kutubahiriza ibisabwa? Muri 2022 RSB yashimiye S-Mark Limited nyuma yo guha ituro ikigage nyarwanda icyemezo cy'ubuziranenge kuba icyo kinyobwa cyarigeze kugaragazwa nk'icyujuje ibisabwa. Nyuma uruganda rugashyirwa ku rutonde rwafatiwe ibyemezo bisaba ibisobanuro birambuye. Ese icyemezo cyari cyararangiye? Ese uburyo icyo kinyobwa cyakorwagamo bwarahindutse? Ese ikibazo cyabonetse ku kindi kinyobwa kigatuma ibicuruzwa byose by'uruganda bikurwa ku isoko?
Abahagarariye leta mu buyobozi bw'icyo kigo bakurikiranaga bate imikorere yacyo n'ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacyo? Zimwe mu nzoga zitwa ibyuma ziragurishwa make mu ibanga ngo abacuruzi bivaniremo bataviramwo aho babona uko bivaniramo ayabo. Hari amakuru avuga ko nyuma y'amatangazo yo guhagarika inganda hari ibinyobwa byaguraga 1,000 n'amafaranga 2,000 byatangiye kugurishwa ku mafaranga make. Bamwe mu bacuruzi bagerageza gukuramo nibura make muyo bari barashoyemo. Aya makuru agaragaza kandi ko hari akandi kaga. Ibicuruzwa byategetswe gukurwa ku isoko byaba bigikomeje kugurishwa ku giciro gito mu ibanga bigera ku baturage bari basanzwe babikoresha, noneho kuri make cyane bikaba byatera kuvuga ngo urwishe yanga n'ubundi ruracyayirimo. Ku rundi ruhande kandi abacuruzi bato baguze ibyo binyobwa mu buryo bwemewe nabo bafite impungenge zo guhomba. Ninde uzabasubiza amafaranga yabo? Ese inganda zafunzwe zifite ubushobozi bwo kwishyura abacuruzi? Bigenda bite iyo uruganda rudafite amafaranga cyangwa umutungo udahagije wo kwakira ibicuruzwa no kwishyura ababiguze? Gutegeka ko ibicuruzwa bikurwa ku isoko ni ngombwa, ariko uburyo bikurwaho, aho bijyanwa, uko byangizwa n'uwishyura igihombo nabyo bigomba gukurikiranwa mu mucyo. Abangijwe n'ibyuma bo bazafashwa nande? Mu gihe izo nzego zikomeje gusohora intonde z'inganda zahagaritswe, hari abanyarwanda bashobora kuba baramaze kwangizwa n'ibicuruzwa byazo. Hari ababaye imbata, abagize uburwayi buhoraho, abatakaje ubushobozi bwo kubona n'imiryango yatakaye cyangwa se igatakaza abantu. Abo ntibakwiye kwibagirana nyuma y'uko uru ruganda rufunzwe. Leta ifite inshingano yo kurengera ubuzima bw'abaturage. Ikeneye kugaragaza uburyo abantu bakekwaho kuba baragizweho ingaruka n'izi nzoga bazamenyekana, bagapimwa kandi bagakurikiranwa. Hakenewe guhuza amakuru y'ibitaro, ibigo nderabuzima, inzego z'ibanze, Rwanda FDA ndetse na RIB kugira ngo hamenyekane ibinyobwa banyoye n'ingaruka byabagizeho.